intambara yararangiye nyine icyo gihe nyine hari 94 nko mu kwezi kwa 9 kwa 10 gutyo nibwo abasirikare baje kumfata barambwira bati wowe umuntu witwa gutya na gutya uramuzi ndamuzi ati rero ngwino uje kugira icyo wisobanura hariya kuri segiteri ubwo rero twahageze nsanga ari we nyine uhari nonsiata barabanje barambaza uyu uramuzi uyu ndamuzi umuzi he umuzi w'iki ni njyewe singiye kubabeshya ni naramubohoje muri Jenoside ubwo nibwo bahise banshyira mwaho ngaho muri segiteri yewe igihe nabonye ko ibyo twakoze